Ibiki? Nanjye numvaga ari icyifuzo kuba ndi kumwe nawe gusa ntabwo bishobotse. Ibyo rero mwihanganire umwanzuro Adutwaye ingenzi bakobwa. Sibyo? Aduteye. Papa wanjye, ntabwo ndi bujye kuri ririya shuri. Wowe ugomba kujyayo byanze bikunze, ahubwo mbara vuba. Iyo twifatiraga ibyemezo. Sinizeye neza ko twari kwiga. Hano hanga hari umukobwa uharawe akundwa n'abasore babiri, umwe afite side iri dark. Hari ukwandika ko ugomba gukundana nawe. Ibintu by'urukundo mbanza utabizi. Ibi ni ibicu waje ka 200 wabuze undi muhungu. Iyaba tutigaga. Uzi ko turi nacitse. Uzi ko kuko wa mukobwa yacitse. Sinzi ko twari gukura tumeze. Hari abaza ari abana beza bitonze, uzi ikikuzanye ku ishuri, yuko ugomba kwicara ukakira ikintu mwarimu cyose arimo aravuga. Amakosa asa so. Iminsi mikeya gusa byose birahinduka, utangira kubona umuntu ari kugenda acumbagira. Iyi Gicurasi. Buriya ubaye ukwebye iki kibazo, Ugasa nk'uweguye ariko wenda uteguye, Uzibera gukora iki? Byose birahinduka. Ikigo cyose turimo ndetse no kuva navuka nta mukobwa ndabona usa nkawe, kuko ko nkikikubona nahise numva yuko nkwiriye gukundana nawe, kandi by'ukuri pe, by'ukuri Ange, ni ukuri ndagukunze. Byoroshye kuko ngira utunyanga twinshi, sinzi uburyo utabyitaho ubwo karushaho. Ugasohoka ufunga amashati. Nyemerera nkwiteho. Sora uri kunkinira iki? Nta kintu twageze dukora, nta na kimwe. Bisa nkaho ndi kwiruka inyuma y'umuyaga, amarabira gusubiza. Shema, waretse Shema nde. Matayo High School, urugendo ruracyakomeza. Ndagukunda cyane. Sibyo? N'ikindi gihe. Ange. Red Blue JD.